Nagasuzuguro nta kindi kindi. Twe turasaba kugira ngo nk'abayobozi badukuriye wenda aho hejuru babishoboye baturenganure ko turimo turarengana cyane. Dufite inzara rimwe mu magufwa twatangiye guhombana n'amagufwa yatangiye kuvamo. Aba bakozi bakoze imyigaragambyo n'abakorera kampani ya GMT ifite isoko ryo kubaka uyu muhanda ugana ku irimbi rya Rusororo. Aho iyi kampani yahawe amasezerano na kampani ya NPD Kotrako yahawe isoko n'umujyi wa Kigali. Ubwo twageraga aho abasore bari bamaze kurunda inkamba z'amabuye mu muhanda mu rwego rwo kwigaragambya ngo bitewe n'inzara yo kumara igihe kingana n'amezi abiri badahembwa, bamwe mu baturage twahasanze badutangarije ko biteye isoni n'agahinda kubona aba bakozi bamburwa ngaho kugira ngo bakemure ikibazo cyabo bagapakirwa imodoka ya polisi bakajya gufungwa. Turasaba ko barenganurwa bagahembwa amafaranga yabo bakoreye. Ndi umunyonzi. Ubwo nibwo natambutse hano nsanga mu muhanda urafunze, nibaza ikibazo cyahabaye nsanga abapolisi bari hano nyine, bamwe bambitswe amapingu abandi bari hariya. Ni ikibazo gikomeye cyane kuko umuntu akora kugira ngo abe we niteze imbere, ni ikibazo kiba gikomeye cyane kandi kirahangayikishije. Mu gihe polisi yari irimo kuganiriza abaturage, imodoka yatwaye bamwe mu baturage kubafunga yahise yahinguka isanga itangazamakuru ryamaze kuhagera. Nibwo abakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha RIB ndetse na polisi bahise bajya muri iyi modoka nabo bafumyemo barigendera. Bamwe mu bakozi bakora muri iyi kampani ya GMT bati dutabawe n'itangazamakuru kuko bariya bose bari bicajwe ku mukingo bari imfungwa. Ni ukuvuga ngo ni wowe urenganuye abaturage bari ahangaha. Iyo utaza bariya bose bari bicaye hariya bari bagiye kujya kubafunga nabo. Imodoka iragarutse ikubonye itikati isubirayo. Ese umuntu kwamburwa biterwa n'ikintu? Bafatwa nk'abakomeye. Bagasuzugura rubanda rugufi. Bakumva ko umuntu wagiye muri uyu muhanda nta gaciro abafite. Abafunzwe ni bangahe? Ntabwo tuzi umubare wabo. Batwaye benshi bagaruka kuza gutwara abandi bakubonye bahita bakata basubirayo. Aha ni naho aba bakozi baboneyeho gutangaza agahinda bafite ku mutima ngo kandi si ubwa mbere bahembwe bakoze imyigaragambyo, ngo dore ko kwambura kw'iyi kampani bisa nk'aho ari umuco kuri bo. Twababaye tujye ko njye najemo mu kwa cumi bo bari bamaze amezi abiri badahembwa. Ubwo rero niyo mpamvu batambitsemo ariya mabuye ngo bakunde bahembwe. Ufungwa kwa bagenzi bawe wakwakiriye gute? Abafunzwe bo ni bangahe? Sago nabonye umubare ni benshi kandi bajyanye n'inzara. Niko basanzwe twebwe nk'abakozi ntabwo tuzi impamvu amafaranga yahatinda, kubera ko igihe cyose duhembwa habayeho ibintu by'imyigaragambyo, tukaba twasabaga abayobozi baduhagarariye abo tubasha kubona nibura kujya baduhemba mu matariki 5 ya mbere batagombye kugira amezi menshi. Biradusonjesha, abenshi turi mu mazu y'ubukode, abandi turya duhashye, murumva nyine ni ibibazo. N'ubu turimo turarara inganji mu biraro, mu makanifu, nta handi ufiteho kurara, baratwirukanye mu mazu, twaranarwaye tubura nubwo twivuza kubera kutwambura. Buri gihe ntidushobora kwishyurwa tutabanje gusakuza, tugakomeza tugakora kuko nta handi twajya gukora, ariko na burundu ntabwo batwishyura. Njye mbona ari ukudusuzugura kuko iyo tubikoze nka gutya amafaranga ahita asa. Nagasuzuguro nta kindi kindi. Murasaba iki ngo ibi bitazongera? Twe turasaba kugira ngo nk'abayobozi badukuriye wenda aho hejuru babishoboye baturenganure ko turimo turarengana cyane. Dufite inzara rimwe mu magufwa twatangiye guhombana n'amagufwa yatangiye kuvamo. Ifungwa rya bagenzi banyu mwaryakirimo? Biratubabaje cyane kuba baje bakadukuramo bagenzi bacu bakabatwara, natwe byatubabaje cyane kuko ntacyo twakora kindi kuko ari abayobozi bakuze baze kubikora. Nabo sinzi icyo bari buze gukora nk'abantu bakuze. Birababaje cyane, natwe turabaponda, twirirwa duponda, twirirwa mu micanga dupakira amamodoka, bari abahungu bajyanye rwose. Ikibazo bakoze ni ukuba inzara nicyo kintu kibateye. Turababaye cyane. Nanjye ndirirwa mponda amasima, nataha saa 12, rimwe na rimwe nagwa mu mucanga kubera ikibazo cy'inzara. Banyir'imazu baradusaba ibi turi kurara hanze. Ibintu bitababaje. Kandi baradukwiye mu karere k'iwacu baduhamagaza bakazabishyura neza. Twaravuye mu ntara ku Gikongoro ni kure twaravuye. Za Ngororero. Za Cyangugu ari hose murabibona. Inzara ibarisha abantu bajya hembera ku gihe. Evariste Munyaneza uhagarariye aba bakozi muri iyi kampani ya GMT nawe ntahakana ko aba bakozi bababereyemo umwenda, gusa ngo nabo batinze kuhabwa amafaranga na kampani bagiranye amasezerano ya NPD Kotrako. Ni amezi abiri kuko ukwezi kwa gatatu ntikurushura, ntabwo kurajyamo. Tuhemba ukwezi gushize, ni amezi abiri tubafitiye, nabo barahari ngabo. Hanyuma rero
abagiye gufungwa bakoze ibintu bijyanye binyuranyije n'amategeko. Uko twe twari kumvikanye nabo umunsi nturarangira. Batiruye amabuye yashira mu muhanda ntabwo bakurikiranwe na company bakurikiranwe n'inzego z'umutekano. Munyamabanga nshingwa bikorwa w'akagari ka Kabuga ya kabiri watabaye bwangu avuga ko bakimara kumenya ikibazo cy'imyigaragambyo batabaye ndetse bagasaba n'ubuyobozi bw'iyi company gukemura ikibazo bafitanye n'abakozi. Mu masaha imwe n'igice babonye abo bakoresha babo bataraza kubahemba nibwo habayeho kwigaragambya basa nk'abafunze umuhanda. Duhabwa amakuru n'abaturage bitatuhagera mpamagara n'ubuyobozi bw'umurenge burahagera inzego z'umutekano ku murenge bari bahari na komanda wa polisi baraza dufatanya kubabwira yuko ibyo bakoze ni amakosa cyo bahise babasaba basabye ko bakuramo amabuye bari bashyizemo byahise bikorwa kandi noneho n'abakoresha babo bemeye yuko bagiye guhita babahemba ayo mezi abiri. Ku ruhande rw'abo bakozi bavuga ko bagenzi babo bajyanywa gufungwa bakabaye bafungurwa ngo kuko ibyo bakorewe babifata nk'uyicwa rubozo ngo kuko bambuwe kandi bakajya gufunganwa inzara ngo kandi bina none babitewe n'uko inzara irimo kubamerera nabi. BTN TV mu murenge wa Rusororo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi papi. Honorable Musoni Porto umuyobozi w'umuryango uharanira ubumwe agaciro no kwigira kwa Afrika ishami ry'u Rwanda avuga ko guhugura abagore bakora mu bucuruzi buto n'ubuciriritse ari ingenzi kuko bibafasha kwagura ubucuruzi bwabo aho batangira bahahirana na bagenzi babo mu bindi bihugu bituranye bakoresheje imipaka yo ku butaka kandi ko kwihutisha iyi mikoranire hakurikijwe uturere twa Afrika turiho hagendewe ku bucuruzi byarushaho kwagura isoko rusange rya Afrika binyuze mu gukuraho imbogamizi zitandukanye cyane cyane zirimo imyumvire ndetse kandi ko atari abagore gusa uguwe kuko nibindi byiciro byose bizahugurwa. Icyambere nuko kumva yuko batandukanye. Ko mu Kongo mane no munyarwanda n'umugane n'icyara abantu badahuje. Ariko iyo mutangiye kumva yuko mwese muri abanyafrika ikibatuje ari uyu mupaka gusa mushobora no kujya muhurenza amaso. Iyo atangiye gutekereza kuvuga ngo ngiye gutegura ibintu nzohereza hanze. Hanze haba hanze y'inyanja. Uko bashobora kujya bahererekanya amafaranga bacishije mu mabanki noneho cyangwa bakurikije kuri za telefoni zabo batagombye kujya kuvunjisha. Ubu twabishyize mu bagore ejo nk'uko nabivuze bizajya mu rubyiruko ejo bijye mu madini. Agatesi Mugabo Marie Letitia umuyobozi wa komisiyo y'abagore n'umuryango muri Pan African Movement ishami ry'u Rwanda avuga ko hatumiwe inzego zifite aho zihuriye n'isoko rusange zirimo Minisiteri y'ubucuruzi n'inganda, urugaga rw'abikorera mu Rwanda Rwanda Revenue Authority n'izindi kugira ngo amakuru yose aba bacuruzi bato b'abagore bakeneye bayahabwe. Agatangaza ko ari ntangiriro kuko bazakomeza kubahugura kugira ngo babyaze umusaruro isoko rusange rya Afrika atari nabo mu mujyi gusa bizagera na kubo mu byaro. Bore baje bahagarariye abandi bagore. Ni ukuvuga ngo ushaka ko inkuru igenda atuma umugore. Iyi ni intangiriro twababwiye yuko tuzajya dutegura aya izi conference. Noneho buri mugore ntazongere kwitekerezaho, kwizengurukaho. Tuzanagera no mu bandi bagore bo mu cyaro. Hafashimana Scolastique Vice President wa PSF mu isoko rya Nyarugenge na uwa Maria Diane na abacuruzi bavuga ko kugira amakuru ari ingenzi kuri bo ndetse babona inyungu nyinshi muri iri soko mu gihe ryaba ritangiye gukora zirimo kwaguka k'ubucuruzi bakora muri rusange. Isoko ryambukiranya imipaka rizatuma buri muntu buri munyarwanda yaguka haveho ibyo gukorera business mu gihugu gusa tube twanambukiranya imipaka tube twabikorera no mu bihugu byo hanze. Twumvise ko rino soko rishobora kudufasha mu bucuruzi bwacu mu kubwagura tukajya no gukorera hanze dutwaye ibicuruzwa byacu. Hanyuma ikindi tubonye twabonye ko bashobora no kutuguriza ndetse bakaba banaduha
ubwishingizi bwa bya bicuruzwa byacu ibyo ntabwo tubizi ko bibaho amahirwe masha twumvise bishobora kubyara nuko twumvise ko usibye kubikorera hano mu gihugu cyacu dushobora no kubijyana hanze kandi tukaba twahabwa n'amasertifika agaragaza ko ibyo bicuruzwa byacu byujuje ubuziranenge Honorable Musoni Prote avuga ko nyuma y'imyaka 5 y'amasezerano ashyizweho umukono u Rwanda ruri mu bihugu bigeze kure mu kuyitegura no gushyira mu bikorwa ibyo ateganya aho agaruka ku nyungu zo kuba u Rwanda rwarakuyeho amafaranga ya visa agatangaza ko bizatanga inyungu ukomeye ku gihugu nubwo ibindi bihugu ubona bikigenda biguru ntege kandi ukuganye hari cyazanye ishyerezo ragisigarana yuko ari byaba ari butware ubwo rero ushobora guhomba muri yandi ya guhaga amadorari 10 tuvuge ariko akaza agashyira igihumbi hano kigatuma abantu bajya gukora ibindi bakwiriye kuba bakora none u Rwanda rugeze kuvuga ngo rya ahubwo noneho nta niyo muzatanga mujye muzi uri wibone nanone barongera babe benshi Imibare yerekana ko ubucuruzi hagati y'ibihugu bya Afrika buri kuri 17 n'ibice 2% ni umubare muto kukurebye nk'andi nko muri Aziya ibihugu bicuruzanya ku kigero cya 56%, mu gihe mu Burayi biri kuri 67%. Zimwe mu mbogamizi zigaragazwa muri ubwo bucuruzi bukorwa hagati y'ibihugu bya Afrika harimo imisoro iri hejuru, uburyo bw'ubwikorezi bufite ikibazo ndetse no kugera kuri serivisi z'imari. Isoko rusange rya Afrika rikaba ryitwezeho kugira uruhare runini mu gutuma ibihugu bya Afrika bihahirana kurushaho awayo amasezerano ateganya ko hakurwaho imisoro ku bicuruzwa 90% byo mu bihugu bya Afrika mu gihe cy'imyaka 5 amasezerano ashyiraho iri soko akaba yarasinyiwe mu Rwanda muri Werurwe 2018 aho u Rwanda ruri mu bihugu bya mbere byayasinye ndetse bikanayemeza amasezerano yasinywe akaba akubiyemo inyandiko zitandukanye zirimo izireba ishoramari kurengera ubuhanga cyangwa se ubuvumbuzi izijyanye n'ihangana ku masoko hamwe n'izijyanye n'ubucuruzi muri rusange byose bikazakurikirwa no kwiga ku bijyanye n'uburyo bizakorwa harimo gucuruza hakoreshejwe ikoranabuhanga ndetse n'ubucuruzi bwita ku bagore n'urubyiruko bikazabona gushyirwa mu bikorwa Ibarushimwe biwe Kevin Christian BTN TV I Kigali